Imana ishimwe bakunzi ba Jambo TV. Uyu munsi turaganira hejuru y'ikintu cya kane dukura mu rupfu rwa Kristo. Ubushize twavuze icya gatatu, tuvuga ko mu rupfu rwa Kristo tuhigira kubaha biciye mu kwihanganira imibabaro. Twasomye igitabo cyangwa se urwandiko rw'Abaheburayo igice cya 5 umurongo wa 8, dusomana ndetse urwandiko rw'Abaheburayo igice cya 2 umurongo wa 10. Uyu munsi ikintu cya kane rero turareba hejuru yuko mu rupfu rwa Kristo tuhakura kuzukana nawe tuvuye mu bapfuye, cyangwa se tuvuye mu rupfu. Kuzukana nawe tuvuye mu rupfu. Urupfu nicyo gihano Imana yahaye Adamu na Eva, ibabwira yuko umunsi barenze ku mategeko yabahaye muri Edeni, aricyo kintu kizabaho. Nari mvuze mu ncamake ahantu twumva urupfu muri Bibiliya hambere ni aho ngaho, aho Imana ibwira Adamu na Eva iti umunsi mwakiriyeho no gupfa muzapfa. Rero ikintu cya kane dukura mu rupfu rwa Kristo ni uko tuzukana nawe tuvuye mu rupfu. Urupfu mvuga tuzukana na Kristo tuvuye muri cya gihano twatewe no kutumvira. Iyo dupfanye na Kristo, twe tuba dupfuye ku byaha, twazukana nawe tukazukira mu Mwami Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo umuzuko rero wa Kristo kubizera ni ikintu gikomeye cyane. Ishingiro ry'ubukristo ni uko Kristo yazutse. Rero ikintu twakira tuvana mu rupfu rwa Kristo ni uko tuzukana nawe. Ubwo yapfuye azize ibyaha byacu, yazuwe kuko ari umukiranutsi kandi amaraso ye ari nta rubanza afite imbere y'Imana. Rero kuzukana nawe rero natwe tuzuka tuvuye mu rupfu. Mbese ni ukuvuga ngo urupfu rwa Kristo rwadukuyeho umuvumo w'urupfu twari dufite kubwo kutumvira Imana. Reka dusome igitabo cy'Abaheburayo igice cya 13 umurongo wa 20 ndetse n'uwa 21. Urwandiko rwandikiwe Abaheburayo igice cya 13 umurongo wa 20 n'uwa 21. Aravuze ngo nuko Imana Nyiramahoro yazuye umutahiza w'intama ari we Umwami wacu Yesu, imuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka ryose, ibatunganye rwose mu byiza byose, kugira ngo mukore ibyo ishaka, ikorera muri mwe ibishimwa imbere yayo ku bwa Yesu Kristo, icyubahiro kibike iteka ryose. Amen. Iyo Bibiliya ivuze nk'aha ku murongo wa 20 ngo imuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka ryose, aya maraso y'isezerano ry'iteka ryose ni amaraso ya Kristo nk'uko tubisanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 26 cyaho hamwe n'umurongo wa 28. Aravuze ngo kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo ababarirwe ibyaha. Dusanga ari Kristo wari urimo bivuga ngo ni amaraso ye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo babarirwe ibyaha. Hano rero Bibiliya iravuze ngo mu rwandiko rw'Abaheburayo niho tukiri igice cya 13 umurongo wa 20,
aravuze ngo imuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka ryose. Ndashaka kuvugaho kuri ibi bintu, amaraso y'isezerano ry'iteka ryose. Ni ukuvuga ngo mbere y'uko Kristo aza, Abisiraheli bahoraga bashaka ibitambo, aho batambaga intama, intungura, ihene, imfizi, inka, batamba kugira ngo bababarirwe ibyaha byabo. Ariko rero Kristo amaze gupfa, amaraso, biragoye kuvuga urupfu rwa Kristo utavuze ku maraso ya Kristo. Amaze gupfa rero, amaraso ya Kristo yahindutse isezerano ry'iteka ryose, kuko aho dusomye muri Matayo, ubutumwa bwizwe bwanditswe na Matayo igice cya 26 umurongo 28, aravuze ngo aya ni amaraso yanjye ava ku bwa benshi kugira ngo babarirwe ibyaha. Ni ukuvuga ngo rero amaraso ya Kristo yahindutse igitambo. Urupfu rwa Kristo biragoye kuruvuga utavuze amaraso ye ndetse n'umubiri. Byahindutse igitambo kizima kandi gishitse kandi kinyuze Imana. Niyo mpamvu avuga ngo imuzurishe amaraso y'isezerano ry'iteka ryose. Isezerano ry'iteka ryose nicyo mvuze, kubera ko Imana ikoresheje amaraso izura Kristo kandi ikoresheje n'amaraso ye. Iyo tuvuze amaraso twumva ubugingo. Bibiliya igikoresha cyane nko mu isezerano rya kera ivuga ngo ntimukarye inyama zifite amaraso, kuko muba muriye n'ubugingo bwazo. Rero hano Bibiliya iravuze ngo imuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka ryose. Ni ukuvuga ngo amaraso ya Kristo bwari ubugingo buziranenge. Amaraso ya Kristo bwari ubugingo buziranenge. Ni ukuvuga ngo ubugingo bwa Kristo ntibwari bukwiye gupfa, kubera ko ntabwo bwari bwifitemo kutumvira Imana. Sinzi ijambo mvuze niba muryumvishe. Ubugingo bwa Kristo ntibwari bukwiriye gupfa kuko butari bwifitemo kutumvira Imana. Rero Imana yabuciriye urubanza, isanga ubugingo bwa Kristo nta cyaha na kimwe bufite. Kristo rero ntabwo yazutse kubera ko ari Imana, ahubwo yazutse kubera ko nta rubanza rwigeze rumutsinda. Iyo rero aza gucirwa urubanza n'Imana, mwige ku musaraba yaravuze ngo mana ni iki kikundekesheje. Ubwo yari amaze kwihererezaho ibyaha by'abari mu isi bose mu ishusho cyangwa se imbere y'Imana, agaragara nk'umunyabyaha. Bisa nkaho avuga ijambo, aravuga ngo mana ni iki kikundekesheje. Turacyari ku ijambo rivuga ngo imuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka ryose, kandi ayo maraso ni aya Kristo. Rero ni ukuvuga ngo ubwo ubugingo bwa Kristo bwakiriye urubanza bugasanga ari ubuziranenge ndetse butifitemo kutumvira Imana, nicyo cyatumye buzuka. Kuzuka kwa Kristo rero, ikintu twebwe abakiriye Kristo umwami n'umukiza dukuramo ni uko tuzukana nawe tuvuye mu rupfu, kuko twebweho twakoze ibyaha nk'uko Abaroma 3 batubwira, ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Ni ukuvuga ngo rero mu kuzuka kwa Kristo, wa muvumo twari twaravumwe kubwo kutumvira niho utsindirwa. Imana ishimwe cyane. Kandi mu kuzuka kwa Kristo niho kumvira Imana kwa Kristo kuzurira, kugaragaza ko icyo Imana yamutumye ku isi yagishize mu bikorwa 100%. Kuko iyo Kristo aza gukorera ibyaha mu isi, ubugingo bwe bwari kubonekwamo kutumvira Imana, yarangiza ntazuke. Ariko hashimwe Kristo wazutse, hashimwe Kristo wadupfiriye, hashimwe Kristo wumviye Imana
kandi hashimwe Kristo wasohoje umugambi wayo ku buzima bw'umuntu. Nari mvuze ngo mu kuzuka kwa Kristo niho icyiru cy'imbabazi cyishyuwe mu buryo bwuzuye. Imbabazi tuvuga niyo mpamvu umuririmbyi aravuga ngo Uwiteka yambonyeho amaraso ntancira urubanza rubi, anyita ukiranutse. Nari mvuze ngo rero mu kuzuka kwa Kristo niho icyiru cy'imbabazi cyishyuwe mu buryo bwuzuye. Ni ukuvuga ngo nyuma yo kuzuka kwa Kristo nta kindi gitambo dukeneye kugira ngo gitambwe ngo ibyaha byacu bibabarirwe, ahubwo nyuma yo kuzuka kwa Kristo twizera amaraso ye yamennye, akaba ariyo atwezaho gukiranirwa kwacu kose. Mu kuzuka kwa Kristo kandi niho gukiranuka kw'Imana gutsindira mu buryo bwuzuye. Niho Imana igaragarira ko ari umukiranutsi, kandi ni naho igaragara ko nta kibasha kurogoya umugambi wayo. Imana itugirire neza cyane. Nari mvuze ngo mu kuzuka kwa Kristo niho gukiranuka kw'Imana kugaragarira, niho gukiranuka kw'Imana kugaragarira. Imana itugirire neza rero. Twakavuze ibintu byinshi, ariko iyi ni ingingo ya 4 twari turimo tuvuga, aho tuvuga ngo mu rupfu rwa Kristo tuhakirira kuzukana nawe tuvuye mu bapfuye, kandi cyangwa se tuvuye mu rupfu. Urupfu rushushanya ingaruka zo kutumvira. Murakoze, tuzakomeza n'ikindi gice. Imana iduhane umugisha.